bariya bavuga ngo Imana ntabwo yagutabaye ngo yabahaye amazu, wowe rero muri iki kinyejana ni wowe ugezweho kandi ni wowe uzubaka inzu nziza. Ufite ubwoba bw'iki? Yesu nashimwe cyane. Irembo waririyeho, umusozi waririyeho, umudugudu wasebeyeho, niwe Imana ije kugutabariraho, niwe Imana ije kubahishirizaho. Uwo musozi uryamyeho ni ku irembo ry'Imana, wigira ubwoba. Kandi Imana irahari, Imana irahicaye, n'Umwana n'Umwuka Wera ndetse n'abamarayika bari kuri iryo rembo babariyeho. Haleluya! Bari kuri iryo rembo wasebeyeho, bari kuri iryo rembo urwanyirizwamo. Muri ako kazi kawe karimo intambara, Imana irahari. Yesu nashimwe cyane. Ya myenda yose yambabariye ibyaha atumanera de. Haleluya! Yesu nashimwe cyane. Twongeye kubasuhuza abakurikiye Ikamba Karuvari TV. Amahoro y'Imana abe muri mwe. Ni umwanya tugiye kongera kuganira ku ijambo ry'Imana, ari abari hano mu Rwanda, abari muri Afurika, ku migabane yose y'isi, abari muri Amerika, abari i Burayi ndetse n'ahandi hatandukanye mudukurikiye. Turabashimiye, tubasabira umugisha w'Imana. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana muri uyu mwanya. Ndasaba kugira ngo mwese mwongere mube maso, twongere tugendane. Turaza kuganira ku ijambo ry'Imana rifite umutwe uvuga ngo abaguherekeje urira bagiye kuguherekeza useka mu izina rya Yesu Kristo. Turasoma ijambo ry'Imana, tuza gusanga mu gitabo cya Luka igice cyaho cya 7 umurongo wa 11. Reka tubanze dusome ijambo ry'Imana ubundi dusenge. Umutwe w'ijambo ry'Imana uravuze ngo azura umwana w'umupfakazi. Bukeye ajya mu mudugudu witwa Nayini, abigishwa be n'abantu benshi bajyana nawe. Ageze hafi y'irembo ry'umudugudu ahura n'abikoreye ikiriba. Uwari wapfuye yari umwana w'ikinege kandi nyina yari umupfakazi. Abantu benshi bo muri uwo mudugudu bari bamuherekeje. Umwami Yesu amubonye amugira imbabazi, aramubwira ati wirira. Yegera ikiriba gikoraho, abakikoreye barahagarara, ati muhungu ndagutegetse byuka. Uwari upfuye arabaduka atangira kuvuga. Yesu amusubiza nyina. Bose baterwa n'ubwoba bahimbaza Imana bati umuhanuzi ukomeye abonetse muri twe, kandi bati Imana igendereye ubwoko bwayo. Iyo nkuru y'ibyo yakoze yamamara i Yudaya hose. Ubundi dukurikirane ijambo ry'Imana, wumve icyo Imana igushakaho uyu munsi wa none mu izina rya Yesu Kristo. Imana Data wa twese, Imana idukunda, twongeye gushima no guhimbaza, tugushimira ineza n'urukundo rwawe. Tugushimiye ibihe bitambutse Mwami, wabanye natwe mu byaduhigaga byose. Turagushima ko ibyo byose byiciwe n'agahinda ku misozi byari bidutegerejeho bitatubonye. Icyo n'ikibi cyawe turagushimye Mwami. Twongeye kukuragiza n'ibiri imbere mu izina rya Yesu Kristo. Nubane rero natwe ubwo tugiye kumva ijambo ryawe. Ndasenga kugira ngo rigire umumaro kuri buri wese ugiye kuryumva. Imbaraga z'Umwuka Wera ribashishe buri mwe wese, kandi rikomeze buri mwe wese, kandi rimusobanurire. Nanjye ugiye kuvugira ijambo ryawe Mwami, unkomereze amaboko kandi ushoboze mu izina rya Yesu Kristo ntubisabye nizeye. Amen. Amahoro y'Imana rero abe muri mwebwe. Nkuko nari mbabwiye ko tugiye kuganira ku ijambo rifite umutwe uvuga ngo abaguherekeje urira bagiye kuguherekeza noneho wishimye mu izina rya Yesu Kristo. Ndabakunda cyane rero. Haleluya. Mwene data ndagira mbanze nkubwire yuko hari irembo waririyeho, ariko uyu munsi irembo waririyeho ugiye kurisekeraho. Yesu nashimwe cyane. Naragaruka kuri izi nkuru dusomye z'umwami wacu Yesu Kristo igihe yazuraga umwana w'umupfakazi. Ndagira ngo mbanze nkubwire ngo aho ngaho waririye ugiye kwasekera mu izina rya Yesu Kristo. Yesu nashimwe cyane.
ntabwo ari wowe imana ije kubyigiraho, ahubwo hari benshi imana yabikoreye, ahubwo nagira ngo ubwenge niwe wari usigaye. Yesu nashimwe cyane, niwe wari usigaye. wowe wibazaga ngo mbese imana izantabara ryari, mbese ya mirimo y'imana yararangiye? Ntabwo imirimo y'imana yarangiye, ahubwo ni wowe ugezweho. Umuririmbyi aherutse kuririmba, aririmba ngo ibya Yesu ni ku murongo. Rero ku murongo ni wowe ugezweho. Haleluya! Ni wowe igitangaza cy'Imana kigiye gutangiriraho. Haleluya! Ni wowe ubukwe bwiza bugiye gukorerwa, ni wowe ugiye kubaka urugo rwiza, ni wowe ugiye kubona akazi keza, ni wowe ugiye kwiga amashuri meza, ni wowe ugiye kubaka inzu nziza. Yesu nashimwe cyane. Ahari wajya kubona ubuzu buciriritse ukavuga ngo ariko kuki Imana itamaye nka ziriya? Yesu nashimwe cyane. Erega ziriya muri iki kinyejana ntabwo zikigezweho. Yesu nashimwe cyane. Haleluya! Kuko mubanze mumenye neza ko uyu munsi wa none inzu yemewe muri iki kinyejana byibuze iciriritse ni 2 in 1. Yesu nashimwe cyane. Rero ndagira mbanze nkubwire ngo bariya bavuga ngo Imana ntabwo yagutabaye ngo yabahaye amazu, wowe rero muri iki kinyejana ni wowe ugezweho kandi ni wowe uzubaka inzu nziza. Ufite ubwoba bw'iki? Yesu nashimwe cyane. Irembo waririyeho, umusozi waririyeho, umudugudu wasebeyeho, niwe Imana ije kugutabariraho, niwe Imana ije kubahishirizaho. Yesu nashimwe cyane. Iyo dusomye mu gitabo cy'Itangiriro, Yesu nashimwe cyane, igice cyaho cya 28, Yesu nashimwe cyane. Haleluya! Ugahera ku murongo wa 16 hatubwira ku mugabo witwa Yakobo ahantu yageze ari mahunga. Yesu nashimwe cyane. Arangije ngo araharyama, arangije kuharyama ngo hari ku irembo ry'Imana. Yiwe Yesu nashimwe cyane. Uwo musozi uryamyeho ni ku irembo ry'Imana, wigira ubwoba, kandi Imana irahari. Imana irahicaye n'umwana n'umwuka wera ndetse n'abamarayika bari kuri iryo rembo babariyeho. Haleluya! Bari kuri iryo rembo wasebeyeho, bari kuri iryo rembo rwanyirizwamo. Muri ako kazi kawe karimo intambara, Imana irahari. Yesu nashimwe cyane. Uyu Yakobo yari arimo ahunga mwene se Esawu, arimo amwirukanka nashaka kumwica kuko bigaragara ko yari yamutwaye umugisha. Ariko bene data, iyo dusomye neza nta nubwo Yakobo yari atwaye umugisha wa Esawu, oya, ahubwo Imana yari yarawumuvuzeho. Ubundi hari n'igihe tuzirana ibyacu. Yesu nashimwe cyane, kuko hari ababihawe. Yesu nashimwe cyane, bitewe n'impamvu. Iyo dusomye muri Bibiliya dusanga hari abagabo bamwe, Yesu nashimwe cyane, bigeze babona ubutambyi babuguze. Yesu nashimwe cyane, kugiye igihe Sawuli yicaga abahanuzi bose, akica abatambyi, akica abapfumu. Yesu nashimwe cyane. Ariko igihe kigeze intambara zimubana nyinshi cyane, abura uko yabigenza, abura uwamusobanurira iby'urwo rugamba, abona arimo aratsindwa cyane. Arangije ashakisha abahanuzi arababura, arangije ashakisha abatambyi arababura, ashakisha abapfumu arababura. Yesu nashimwe cyane. Ngo bagezeho bamujyana ku gapfumu kamwe bita Berizebubi bari barahishe. Yesu nashimwe cyane. Ngo bageze kuri ako gapfumu, ngo gatangiye kumuragurira, ngo kamenya neza ko ari Sawuli. Yesu nashimwe cyane. Ngo kandi kamuteje umugaragu w'Imana Samweli wari warapfuye. Ndayo mbanze mbabwire, hari imbaraga ziri mu bakozi b'Imana. Nubwo umukozi w'Imana yapfa, imbaraga z'Imana zikomeza gukora. Yesu nashimwe cyane. Haleluya! Samweli yari yarapfuye, apfa ari umukozi w'Imana. Yesu nashimwe cyane. Ariko imbaraga z'Imana zikomeza kumugendaho. Rero kuko Samweli yapfuye, ariwe Sawuli yagishaga inama, nubwo yari yaranze kumwumvira. Haleluya! Igihe Sawuli yari yarishaye abahanuzi, atekeza ahandi hantu yakura ijwi ry'Imana. Yesu nashimwe cyane. Arahabura. Yesu nashimwe cyane. Ajya gushikisha, atangira kuvuga ngo uwangarura Samweli. Mwene data ndagira mbanze nkubwire, wowe utarimo wumvira Imana uzibuka gushakisha amahirwe yaragusize. Haleluya! Sawuli yibutse gushakisha Samweli yarapfuye kera. Yesu nashimwe cyane. Haleluya! Ariko agezeyo igihe umukecuru atangiye gushika ngo azure Samweli cyangwa se amushikishe amuvugishe. Haleluya! Ngo imbaraga z'Imana ziramukubita. Haleluya! Zimaje kumukubita zimuhishurira n'uwo ari we.
haleluya, kuko imbaraga z'Imana zidakorana n'abarozi, kuko imbaraga z'Imana zidakorana n'abapfumu. Mbonereho kubwira abantu basenga bakajya no kuraguza, murimo muritera umwaku cyane. Yesu nashimwe cyane. Murimo muritera umwaku cyane. Abantu basenga mukajya no mu barangi, murimo muritera umwaku cyane. Mesa kamwe. Yesu nashimwe cyane. Ijambo ry'Imana bitubwira neza mu byahishuwe rikavuga ngo niba udakonje kandi ntubire, ngiye kukuruka. Ndatangariza abantu bamwe, haleluya, bafite imitima ibiri ku Imana igiye kubaruka. Gira umutima umwe uba umunyabyaha tubimenye, Imana izaguhindura umukiranutsi. Gira umutima umwe uba umukiranutsi, haleluya. Yesu nashimwe cyane. Uyu munsi rero, haleluya, Sawuli ajya gushikisha Samweli, haleluya, ngo arangije, Yesu nashimwe cyane, ngo imbaraga z'Imana ziramuka, haleluya. Rero aba batambyi babyinjiyemo ariko atari ibyabo. Niko na Esawu yabariwe umugisha na se, ariko umugisha atari uwe. Bitewe n'iki? Bibiri tubwira yuko umugore wa Isaka yari yarabaye ingumba atabyara, ngo noneho Isaka ajya kwingingira umugore we cyangwa ajya kumusengera, Imana irangije amubwira ngo mu nda w'umugore wawe shyizemo amahanga abiri, bisobanuye abana babiri. Kandi aramubwira ngo umukuru azaba umugaragu w'umutoya. Yesu nashimwe cyane. Yakobo yari umunyamugisha, ahubwo yari yarariganyijwe. Yesu nashimwe cyane. Mbona no kukubwira ngo icyo Imana yakuvuzeho ntaho kizajya mu izina rya Yesu Kristo. Icyo Imana yakuvuzeho bizanyura mu nzira zikomeye cyane. Imana izishakira inzira kugeza icyo Imana yakuvuzeho igishoboze ku buzima bwawe, haleluya. Bibiliya itubwira ngo umunsi, haleluya, Isaka yavuye gusenga Imana, iryo joro yaraye ateye inda, haleluya. Erega nawe usenze iri joro, haleluya, Imana yakora igitangaza ku buzima bwawe. Uramutse usenze iri joro wabona icyo wari warabuze wakibona. Imana ahita ikiguha. Akazi wari warabuze bwacu ukajyaho, haleluya. Mission wari warabuze wahita uyijyaho. Promotion mu kazi kawe, haleluya, ariwe wari umaze imyaka 5 uri ku mwanya umwe, uri ku gashara kadahinduka, haleluya. Uramutse usenze bwaki Imana ikuzamura. Yesu nashimwe cyane, haleluya. Ngo uwo munsi Isaka yasenze yaraye ateye inda, kandi Imana yaramuvunjiye atera impanga y'Imana yagutindije iranagutegera, haleluya. Iyo yari itike y'Imana. Mu itike y'Imana havamo ibishyitsi. Yesu nashimwe cyane. Mu itike y'Imana, mu itike y'urubyaro havuyemo abana babirimo impanga. Yesu nashimwe cyane, haleluya. Ngo amezi 9 ageze, umubyeyi arabyara. Agiye kubyara ngo habanza umuhungu, haleluya, witwa Esawu, ngo yari cyoya gitukura. Yesu nashimwe cyane. Ngo akimara kuvuka, ngo hasohoka nanone hakucaho murumuna we aza amufasha akaguru, ari we Yakobo, haleluya. Bivuga ngo uwo mwanya icyo Imana yavuze cyari gitangiye urugendo, kuko hari habonetse umwana mukuru ndetse n'umutoya. Umugaragu yari abonetse na boss abonetse. Yesu nashimwe cyane. Hari igihe dutegekwa n'abagaragu, Yesu nashimwe cyane, kandi ari twebwe ba boss. Hari abarimo baturyana imigisha yacu, batwicariye muri gakondo zacu. Abo ngabo bagomba kuzagurukamo mu izina rya Yesu Kristo. Ndetse ukubwira ngo abicaye muri gakondo yawe, abicaye mu migisha yawe, bagomba kuyivamo. Yesu nashimwe cyane, haleluya. Yeremiya nawe yabivuze neza mu gitabo cy'amaganya igice cyaho cya 5, aravuga ngo, haleluya, ngo ba data bakoze ibyaha ntabwo bakiriho, twebwe twikoreye ibicumuro byabo. Abagaragu niwe badutegeka, tubona ibyo kurya duhaza amagara, tukabona inkwi zo gucana dutanze ibiguzi, haleluya. Aravuga ngo umubiri wacu urirabuye umeze nk'uw'inkono iteka, bitewe n'inzara yatwokamye ndetse n'inkota yo mu butayu. Mwene data, wokamwe n'inzara, umubiri wawe ukaba warirabuye. Ndagira mbanze nkubwire ngo, haleluya, uyu munsi wa none Imana ije kubihindura, haleluya.
umukobwa arangije abivuga neza mu gitabo cy'indirimbo za Salomo, aravuga ngo ndirabura ariko ndi mwiza, aravuga ngo nabitewe n'izuba ryambabuye. Erega nawe uri mwiza, ahubwo n'izuba ryakubabuye. Erega nawe wakora bikemera, ahubwo ni inyatsi yaguteye, si uko udakora, ahubwo ni inyatsi yaguteye. Haleluya! Erega nawe si uko utakubaha nk'abandi, ahubwo ni abarozi babiteye. Haleluya! Ariko igihe kirageze kugira ngo iyo victime, izo ngaruka zose wagize bitewe n'abantu, bitewe n'impamvu zitandukanye, Imana ije gukuraho izo mpamvu zose. Yesu nashimwe cyane. Uyu mugabo Yakobo, haleluya, aravuka. Yesu nashimwe cyane. Na Esawu aravuka, ariko Isaka akunda Esawu cyane aho gukunda Yakobo, kandi ari we munyamasezerano. Erega ndaje mbanze nkubwire mwene data, uyu munsi kuba udakunzwe, kuba utari kwibere, ntibivuga ko Imana itakuvuzeho, ntibivuga ko Imana itakwandikiye umugisha. Itonde gatoya, igihe cyo gusohora k'umugisha wawe nikigera, haleluya, Imana izagisoza. Ndaje mbanze mbabwire, wikangwa nawo bicaye, abo ngabo n'abarinzi b'ibyawe mu izina rya Yesu Kristo. Bareke babirinde, bareke babitunganye, bareke bagutegurire. Imana nimara kugutegurira, uzicara mu byawe mu izina rya Yesu Kristo. Bareke batangize bizinesi banze imenyerwe. Nimara kumenyerwa, uzicara muri gakondo yawe mu izina rya Yesu Kristo. Ufite ubwoba bw'iki? Reka babagaragu bawe, reka babanze bagutegurire. Yesu nashimwe cyane. Yakobo ntabwo yigeze yikaranga. Yesu nashimwe cyane. Esawu niwe yirirwaga yikaranga. Yesu nashimwe cyane. Haleluya! Ariko igihe kigeze, igihe cyo gutanga umugisha w'ikigeze. Haleluya! Ndege mbanze nkubwire ngo Imana iguhagurukije mu gihe cyo gutanga umugisha. Yesu nashimwe cyane. Mu gihe cyo gutanga umugisha, Imana iraguhamagaye. Mu gihe cyo gutanga umugisha, haleluya, akira amakuru. Iki ni igihe cyawe cyo kwakira umugisha. Yesu nashimwe cyane. Haleluya! Igihe cyo gutanga umugisha kigeze. Haleluya! Ibyo Yakobo atari yaramenye arabimenya. Yesu nashimwe cyane. Haleluya! Umuryango atari yarinjiyemo yawinjiyemo. Haleluya! Iyo Isaka yakenaga kuganira, yahamagaraga Esawu akaba aribo baganira. Ntabwo yigeraga ahamagara ngo Yakobo ngo bari bo baganira. Uyu munsi wa none kuba abantu bataguhamagara, bafite abandi bahamagara, witerwa ubwoba n'ibyo ngibyo. Nta kintu bakurayo, ibyawe ntibabikurayo, ibyawe biracyariyo, imigisha yawe iracyariyo, akazi kawe karacyahari, urugo rwawe ruracyahari. Haleluya! Amafaranga yawe aracyahari. Kuba abandi barubatse amazu, ntabwo inzu zarangiye. Haleluya! Inzu yawe iracyahari. Kuba baraguze ibibanza, haleluya, ibibanza ntibyashize. Haleluya! Ikibanza cyawe kirahari. Haleluya! Kandi nta nuzatura ku musozi wawe. Nibashaka bazaba barawutuyeho bazawimukaho. Haleluya! Yesu nashimwe cyane. Hayiwe! Yesu nashimwe. Ngo igihe cyo gutanga umugisha kigeze. Haleluya! Ngo Isaka bibwira umugore we, aravuga ngo ariko uyu munsi wabimenye, ndi butanga umugisha. Yesu nashimwe cyane. Ndi butanga umugisha. Ngo akimara kubivuga, ngo ahamagara, Yesu nashimwe cyane, ahamagara Esawu aramubwira ati, umva mwana wanjye, genda ujye mu ishyamba, unshakire n'umuhigo, unshakire inyama nziza, uzintekere, nuzanangiza unzanire njye maze nkuheshe umugisha. Haleluya! Umuririmbyi aravuga ngo njye mfite umukiza ujya mvugira ku Mana. Yesu nashimwe cyane. Ni inshuti idahana, ntabwo ari nk'izo mu isi. Haleluya! Nubwo byari bimeze gutyo, nubwo Isaka atakundaga Yakobo, haleluya, ariko mama we yaramukundaga. Yesu nashimwe cyane. Haleluya! Ndaje mbanze mbabwire ngo nta ukunda umwana, Yesu nashimwe cyane, nk'umubyeyi w'umumama. Yesu nashimwe cyane. Haleluya! Uyu yari yarabyaye, yari yaragiye kugisa, na Yesu yagiye kubise byacu. Haleluya! Niyo mpamvu atuvugira. Yesu nashimwe cyane. Uyu mubyeyi yarazi igisa, yarazi uko kiryana. Haleluya!
yari azi uko kiryama. Arangije avuga ngo nibutse icyo Imana yavuze kuri uyu mwana wanjye ntaramutwita. Yesu nashimwe cyane. None icyo Imana yamuvuzeho dore bagiye kukinyaga. Arangije amubwira ngo umva mwana wanjye, dore umugisha ugiye gutangwa. Yesu nashimwe cyane. Nkumeneye akabanga uyu munsi wa none, ni igihe cyo kwakira umugisha wawe. Yesu nashimwe cyane. Irembo wasebeyeho, irembo waririyeho, haleluya, ugiye kurisekeraho, haleluya. Yesu nashimwe cyane. Urugo, iri rembo, uyu muharuro w'iwabo y'aba Yakobo, niho Yakobo yirirwaga aririra arimo avuga ngo ariko papa ko yahamagaye Esawu ngiye ko atampamagaye. Yesu nashimwe cyane. Ujye uhamagaye ubabazwa nuko bahamagara abandi, ujye ubabazwa nuko abandi hari utubonasi babona, udupurime bakatubona ukavuga atari ko ngiye bazampa prime ryari. Ujye ubabazwa na twamishoni wowe wicaye ku muharuro uri murira. Yesu nashimwe cyane, haleluya. Yesu nashimwe. Ngo Esawu arangije arakimirana ajya mu ishyamba, nyina nawe arangije yegera Yakobo aramubwira ngo mwana wanjye kata mu gikari, ibyawe ntabwo biri kure biri aho mu gikari. Yesu nashimwe cyane. Ibyawe ntibiri kure biri mu gikari, ntabwo ibyawe biri mu ishyamba, biri mu gikari. Ibyawe biri aho mu rugo kuri uwo muharuro uriraho, haleluya. Igihe kirageze kugira ngo amarembo yawe yugururwe winjire mu rugo ufata ibyawe mu izina rya Yesu Kristo. Aramubwira ngo genda ufate umwana w'ihene ubage, nurangiza uzane nkutekere, nurangiza ushyire papa wawe nguhesha umugisha. Yesu nashimwe cyane. Tutagiye muri byinshi, uyu muhungu arabiteka, babamije kubiteka neza ngo aragenda agera imbere ya se. Habaho kwiyoberanya kwinshi gutandukanye. Isi arangije amuhesha umugisha. Ngo aho mukuru wazi yasanga umugisha bawutanze, arangije ngo aramuhiga cyane kugira ngo amwice. Esawu arahunga, ahunga Yakobo arahunga, ariko ageze hano mu ishyamba abona mwiriyeho, arangije ariryamira, aryama avuga ngo birashoboka ko n'inyamaswa ziri buhandire. Yesu nashimwe cyane. Ariko bigeze nijoro, aho kugira ngo haze inyamaswa haje abamarayika. Yesu nashimwe cyane. Aho kugira ngo haze abicanyi haje marayika w'Imana. Kandi uwo marayika w'Imana ntabwo yari ari wenyine, ahubwo Bibiliya ivuga ngo haje urwego ngo ruraja rwishinga ku musego wiwe, ngo rwari rushinze hasi rukazamuka rukagera mu ijuru, ngo kandi hejuru y'urwo rwego Imana niho yari ihagaze. Yesu nashimwe cyane. Imana iri hejuru y'ubuzima bwawe, haleluya. Ntawe uzakwica ngo agushobore, nta kizagutera ubwoba, haleluya. Humura, agatwe kawe bakagambana ntabwo bazakabona. Yesu nashimwe cyane. Ntiwongere kugira ubwoba, haleluya. Ngo Yakobo arota neza kuko yari yararanye n'Imana, haleluya. Yakobo arishima, haleluya, kuko yari kumwe n'Imana, yari ari kumwe n'abamarayika. Ngo mu gitondo buke, Yesu nashimwe cyane, ngo yibikwa ibyo yarose, araje avuga ngo burya hano narenze ko ari mu ishyamba, haleluya. Ngo ariko burya hari Imana, ahantu irembo ry'ijuru, ahantu n'ubuturo bw'Imana. Yesu nashimwe cyane. Irembo wasebeyeho, haleluya, ugiye kurisekeraho. Yakobo yaryamanye umubabaro abyukana ibyishimo. Yakobo yaryamanye amarira aryamana agahinda abyukana ibyishimo. Yesu nashimwe cyane, haleluya. Ndashaka kuvuga ku kintu cyitwa irembo. Irembo ni ikintu gikomeye cyane. Hari umugabo witwa Nehemiya. Nehemiya yasobeye ku marembo y'i Yerusalemu, ngo ayo marembo yari yarahiye, ayo marembo yari yarasenyutse, ngo Batobiya na Basanibarati bakamureba, ngo Nehemiya yaraje kubaka izo nkike n'amarembo, bakamureba bakamuseka, bakavuga bati ariko ibyo byahiye kera, ibyo byasenyutse kera, ubundi uzongera kubyubaka. Yesu nashimwe cyane. Nehemiya kuko yari avuganye n'Imana, aratuza arubaka, hangana na Basanibarati na Batobiya. Yesu nashimwe cyane. Arakomeza arubaka n'agahinda kenshi, n'umubabaro mwinshi, n'abamupinga benshi, n'abamusebya benshi, bakamubwira ngo izo nkike bubaka n'imbwebwe zizaza zizisenye. Yesu nashimwe cyane. Tekereza agasuzuguro, tekereza agasuzuguro. Imbwebwe n'imbwa zo mu ishyamba, tekereza inkike, haleluya. Agasuzuguro kabi cyane, ngo imbwebwe zizurira inkike zizihirike. Yesu nashimwe cyane. Kari agasuzuguro. Nehemiya akagira umubabaro kuri ayo marembo, akayoba ngo ariko izi nkike zizuzura. Ariko bitubwira mu gice cya 16 cyane, mu gice cya 6 cya Nehemiya,
uyere ku murongo wa 16 ngo igihe kigeze inkike ziruzura, amarembo aruzura, ngo barangije barayataha, ngo munsi batashye, haleluya, ngo abanzi babo bose barigaya, abanzi babo bagiye kwigaya, haleluya, amarembo batekereza ko atazubakwa yubatse mu izina rya Yesu Kristo, haleluya. Abanzi babo bagiye kwigaya mu mitima yabo, abanzi babo bagiye kumwara. Aho bakweneraga Nehemiya niho bicaye barigaya, aho basekeraga Nehemiya niho bamwariye, niho bakorewe n'isoni, naho bagusebereje niho bagiye gukorerwa n'isoni mu izina rya Yesu Kristo, haleluya. Ndimo ninjira ku musozo, navuganye nawe ndakubwira ngo abaguherekeje urira, haleluya, bagiye guherekeza useka. Yesu nashimwe cyane. Twasomye amagambo y'Imana ari mu gitabo cya Luka mu gice cyaho cya 7 duhereho ku murongo wa 11, bitubwira Yesu ngo azura umwana w'umupfakazi. Bibiri tubwira ngo hari umupfakazi, Yesu nashimwe cyane, ngo yari afite umwana w'umusore w'ikinege, nta wundi yagiraga. Yesu nashimwe cyane. Ariko igihe kigeze ngo uyu mwana w'umusore arapfa, amajije gupfa, bene wabo baraza, inshuti ziraza, abaturanyi baraza, baramubwira ngo nta kiri twagufasha usibye gusohora uyu mwana akava ahangaha. Yesu nashimwe cyane, haleluya. Ngo barangije bavamo ab'imbaraga, ngo bafata uyu mwana bamushyira muri serikeye, barangije bagira gute, baramwikorera. Yesu nashimwe cyane. Imindajyo mbaze nkubwire ngo Yesu ahagaze ku marembo, aje gutangira abari bakwikoreye mu izina rya Yesu Kristo. Hari ababikwikoreye mu magambo yabo, Yesu nashimwe cyane. Hari abakwikoreye bavuga kuri umukene, hari abakwikoreye, haleluya, bakwitirira ibindi bintu bitandukanye, hari abakwikoreye bavuga ko wananiranye, hari abakwikoreye bakavuga ko ibibazo urimo ari we wabyiteye. Yesu nashimwe cyane. Ariko nejo mbanze nkubwire ngo abari bakwikoreye bose Yesu aje kubatangira ku marembo. Ababimbaraga baramufata, barangije ngo baramwikorera, bikorera serikeye. Yesu nashimwe cyane. Ngo Yesu nawe ategera ku marembo, aravuga ngo ntimumusohoramo. Hari abari bategereje ku marembo y'akazi kugira ngo bagusohoremo, bari bakugejeje ku marembo, ariko ku marembo bari bakugejejeho bagusohora. Aho niho Yesu agutegereje kugira ngo agusubize mu kazi mu izina rya Yesu Kristo. Hari abari bakugejeje ku marembo y'urugo bagusohoramo, aho niho Yesu agutegereje kugira ngo agusubize mu rugo rwawe, agusubize mu mahoro yawe, haleluya. Hari abari bakugejeje ku marembo ya butike, ubakuvuga ngo ntuzongera gucuruza, ariko mu izina rya Yesu Kristo ndagutangariza ngo aho ngaho bari bakugejeje bagusohora, niho Yesu agutegereje agusubizayo, haleluya. Ngo Yesu agara ku marembo. Bibiri tubwira ngo akigera ku irembo ry'umudugudu, bakigera ku marembo bagiye gusohokamo bamwikoreye, ngo barangije bahasanga Yesu. Yesu itababwira ngo nimuhagarare. Yesu nashimwe cyane. Ndege mbanza nkubwire ngo hari amakipe atatu. Yesu nashimwe cyane. Hari amakipe atatu, ariko Yesu ntabwo akazwe n'amakipe urimo gukina nayo. Amakipe urimo gukina nayo urabizi ni menshi. Yesu nashimwe cyane. Urakina n'ikipe y'ubukene, ugakina n'ikipe y'ubukode, ugakina n'ikipe y'amadeni, ugakina n'ikipe y'ubushomeri, ugakina n'ikipe yo kwangwa, ugakina n'ikipe y'ubusiribateri. Ariko hari amakipe atatu uyu mubyeyi yari arimo gukina nayo. Icyambere hari ikipe, Yesu nashimwe cyane, y'abari bikoreye umurambo. Yesu nashimwe cyane. Hari indi kipe ya kabiri yari igizwe n'uyu mumama yakinaga wenyine nta wundi. Yesu nashimwe cyane. Inyuma hari ikipe y'abari bamuherekeje, haleluya. Ndege mbanza ubwire ngo uyu mugore yari muri izo kipe hagati yabikoreye umurambo w'umwana we, ndetse n'inyuma hari ikipe y'abamukwena. Mana yanjye we nawe, haleluya. Iyo hari